ikaze mwese mudukurikiye kuri YouTube channel yacu Kubaho Neza, tubashimira umwanya mufata kugira ngo mukurikire ibiganiro tuba twabateguriye, tunizera tudashidikanya ko bibafasha mu buryo butandukanye kwiyubaka ndetse no kuba umuntu yakumira indwara zikugarije. Ubu rero twinjiye mu cyumweru cyo kwibuka ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda muri 1994, tukaba rero twese turi gufatana mu mugongo ku nsanganyamatsiko igira iti twibuke twiyubaka. Buri munyarwanda wese ahari arazirikana ibi bihe turimo, bityo dufatane urunana kugira ngo hatagira uheranwa n'agahinda akaba yasenyuka, kandi intumbero ari ukugira ngo twese turebe imbere twibuke nyine twiyubaka. Uyu munsi rero turi kumwe na Dr. Rutembesa, arakomeza kutuganirira nyine ku bijyanye no kwibuka twiyubaka. Uyu munsi aratubwira uburyo bwo gufasha abana n'urubyiruko kwibuka, kuko usanga muri iki cyumweru cyo kwibuka urubyiruko, abana rimwe na rimwe baba badasobanukiwe n'uburyo bagomba kwitwara, ibyo bagomba gukora. Ukabona umwana arabaza umubyeyi, ariko umubyeyi nawe ntamusobanurire. Agiye kudufasha rero by'umwihariko ababyeyi uburyo twafasha abana n'urubyiruko kugira ngo nabo tugendane muri iki cyumweru cyo kwibuka, nabo bumve yuko bari kunamira, kuko amateka ntagomba gucika, agomba kuba uruhererekane. Niyo umwana yaba atarabaye muri Jenoside, ariko akazirikana yuko hari ababyeyi be, hari basekuru basekuruza bazize Jenoside yakorewe Abatutsi, akaba agomba kubunamira. Ni byiza rero ko aya mateka tuyahererekanya, abana bakagenda bayamenya, kugira ngo amateka atazageraho akazima, ugasanga iki cyumweru mu myaka 40 iri imbere ntago abana bakigiha agaciro. Nibyo rero Dr. Rutembesa agiye kutubwira muri iki kiganiro. Mu Kinyarwanda baravuga bati utaganira na se ntamenye icyo sekuru yasize avuze. Natangiye mvuga kumenya abo turi bo. Igituma ndi hano ari izina ryanjye, ari umuryango wanjye, mfite inkomoko. Iyo umuntu adafite inkomoko ntabwo yabaho. Iyo nkomoko rero tuyibwirwa nande? Tuyibwirwa n'abakuru. Abakuru rero nanone kera abantu bafataga umwanya wo kwicara bakaganira n'abana. Muzi ko tutageraga umuco wo kwandika, ariko twari dufite umuco wo gutanga urwo ruhererekane mu migani, mu bitekerezo, mu byo tuvuga byose. Tuvuga ubutwari bw'abakurambere, tuvuga ubutwari bw'abacu, tuvuga ubutwari bw'abo dukomokaho, tuvuga uko babayeho. Ngibyo bigira umuntu. Nanone Jenoside rero nikiza naho ngaho ngenda ngaruka ku bibi bya Jenoside, nuko iza nyine gukata urwo ruhererekane, iza gukata urwo ruhererekane, iza kuyobya abantu muri ibyo twakwita umurage w'abakurambere n'abandi, filiation, cyangwa se urumva abantu babaye desaffilié. Sinzi ukuntu umuntu yagira mu Kinyarwanda. Urwo ruhererekane bararuciye, bakunze kuruca. Umuntu yanabivuga urugero rworoshye, iyo bafataga abagore bakabaviola, hanyuma muri iyo viole hakavamo umwana. Uwo mwana urumva ko niwe waje gukata na rwa ruhererekane, kuko ntabwo byari byoroshye. Ni nayo intention bari bafite yo kubuza urwo ruhererekane, yo kubuza abantu kubaho, yo kuzimya abantu. Baranabivugaga bati turashaka ko tuzabazimya, n'uzavuka nyuma ntazamenye ko Umututsi yasaga. Bahereye rero aho ubuzima bubuhera. Ubuzima butangwa namwe abamama, butangwa n'abamama. Uzi ko bakuyemo za nyababyeyi z'abamama. Ibyo byose byari kugira ngo bahagarike urwo ruhererekane. Jenoside rero nicyo kibi cyayo. Ubu rero ni ukuvuga rimwe na rimwe, reka ngaruke noneho ku kibazo warumbajije. Mbese nkanjye nkawe ababyeyi dufite iki?
ko umuntu atanga icyo afite. Dufite iki? Mbese koko twariyubatse? Mbese nicara nkaganira n'umwana ndamuganiriza iki? Hari abantu benshi bagiye babikoraho ubushakashatsi, akavuga ati ibyo nabonye ishyano ryanguyeho ntabwo nariho umwana wanjye, kuko nimbimubwira ni kimwe no kubimuha. Ugasanga aracecetse, yanze kugira icyo amubwira, ariko kandi ugasanga nibyo bigiye kuba bibi kurushaho, kuko muri iki gihe noneho muri iki gihe hari ibivugwa n'abandi, hari izi media, hari abo baturanyi, hari baravuga. Mbese uwo mwana niyumva amateka yanjye mu bandi nibyo byamwubaka? Nibyo bitazamwubaka na gato. Ni nacyo gituma abenshi twakoze urugendo rwo kubanza kwiyubaka, kugira ngo nitunabaha icyo tubaha tukibahe twamaze natwe gukomera. Tubaganirize, tubabwira ibyatubayeho, ariko tubabwira n'ubutwari twagize, tubabwira n'abacu bagiye, uburyo bagiyemo n'abo baribo, kugira ngo babashe no kugira. Hari abenshi batababonye, avuga ati mbese data yari ameze ati, mbese data wacu yari ameze ati, mbese marume yari ameze ati. Ikintu cya mbere rero, hari ku rwego rwacu umuntu atanga icyo afite. Hari abenshi babaga barasenyutse badafite, akaba yatanga n'urwo rwangano kubera ko nta kindi afite, nta n'uwamuveba. Kuko icyo gihe ibikomere, nubwo dumaze imyaka 30, turacyabigendana, turacyafite intege nke. Bigenda bigaragara inyuma yanjye, mwabonye ubushakashatsi butandukanye, imibare bwerekana ihungabana riracyahari. Uwo muntu rero ni ukumufasha kwiyubaka, ariko icyo bakora cya mbere ni ukugira izo ngufu, ni ukugira, cyangwa se tukazibatiza. Hari igihe tugira Imana yaza, wowe ufasha abantu bahungabanye, ukamubwira uti uzazana umwana wawe nzagufasha muganire, kuko abafite undi muntu yishingikirizaho. Iyo ugize Imana akaza, ni ukugira, hakaba n'abandi hagati yanyu muravukana muri benshi, ariko umwe akaba afite ingufu wowe udafite, nanone ukamufasha kugira ngo. Ariko ikigaragara ni uko tugomba tukicara tukaganiriza abana, tukanaba, navuga ngo iki, nubwo baba batabitubajije, kuko nabo iyo abona papa cyangwa mama muri icyo gihe atameze neza, aravuga ati sinshaka kumwongerera, reka mureke. Natwe tugasa naho tugenda tubagana, tubaprovoka mu biganiro tugiye kugira. Icyo rero nicyo tugomba gukora, gushaka umwanya. Ubu ni umwanya, iki cyumweru ni cyiza cyane. Uti gute? Tumara umwaka wose. Hari umuhanga nawe wabikozeho ubushakashatsi, ati mu Rwanda harimo ibice bibiri. Navuga harimo igice cya mbere cya gel, yakoresheje ijambo gel kugira ngo amarangamutima yacu tuyabuze kugaragara, tuyashyire mu ahantu, tuyafungirane. Atabone nko wabona wafa nko mu kwezi, urebye mu kwa 7 ukazagenda ukayenda kugera hafi mu kwa 4, muri uko kwa 3 ubona ariho dutangira kugira. Noneho hakaza igice cya kabiri cya degel. Ubwo baba bahaye umwanya, bati icyo gihe cyose mwamaze mutarabonye n'uwo mwanya, noneho tubahaye umwanya. Iki cyumweru rero kiduha umwanya wo kugaruka ku byacu, yo kugaruka ku ntege nke zacu, yo kugaruka ku gahinda kacu, yo kugaruka ku butwari bw'abacu, yo kugaruka kubo turibo. Tuba dufite uwo mwanya. Nubwo twakora, ariko bakababwira mujye mu biganiro. Ibyo biganiro aba ari umwanya wo kubivuga. Ariko nitugera no mu rugo, n'ibiganiro bica ku maradiyo, aba ari umwanya wo kubivuga. Mbese ni umwanya leta yaduhaye kugira ngo
itubwira iti ntimuzibagirwe aho mwavuye, ntimuzibagirwe n'abo muri bo. Ni ikintu cyiza rero cy'uko usanga hari n'abana muri iki gihe baba bafite ingufu, ugasanga bashobora no gutangira abo twita abana, ariko ubu usanga bafite imyaka za 30, abo ngabo bavutse icyo gihe, n'abandi bavutse nyuma bafite za 25, ariko bafite ingufu kubera wenda bagiye babona ubufasha butandukanye, bakaba bafasha n'ababyeyi babo kugira ngo bicare baganire hagati yabo, baganire ku mateka yacu, ku yabo n'ay'igihugu muri rusange. Ese ni byiza nk'urubyiruko abo b'imyaka 30 bari bakiri batoya, bagifite amezi, umwaka umwe, bitabira ibi biganiro byo kwibuka? Ni byiza, ni nacyo gituma bababwira bati ni bya bindi navuga ngo utaganira n'umukuru ntamenya n'icyo abakurambere bavuze. Ni ukuvuga ni byiza kubera ko hari n'ibyo bamenyeraho, kuko hari ibyo ngende bubabwire nk'umubyeyi, ariko hari amateka yanjye, hari amateka y'umuryango wanjye, ariko hari amateka y'abanjye, hari amateka y'akarere kanjye, hari amateka y'u Rwanda muri rusange. Aho rero iyo muri kumwe mugenda mwumva ibyo bintu bitandukanye, bigatuma ahubwo bagira n'amatsiko yo kubaza. Usanga iteka bababwira mbese mubaze, kuko ntabwo wakubakira ku busa. Fondasiyo y'umuntu ni iki? Fondasiyo yanjye nyikura ku bakurambere, nyikura ku bakuru. Ni nacyo gituma iyo ufite abakuru batari beza, badafite bwa bunyangamugayo, nta fondasiyo ugira, uba ufite risike nyinshi z'uko ari nka cya giti cyarimbuka, cyangwa rwa rubuto uteye ahantu habi narwo ntirukure. Aho rero fondasiyo ni ukukumenya ibyacu, ni ukukumenya amateka yacu, ariko kandi niyo naba mfite wenda kuvuga ni ugutaruka, harimo n'uko naba wenda nanjye naragiye mu bwicanyi. Mu Kinyarwanda baravuga ngo ubugabo butagaruka butera iki? Kugaruka ni iby'umuntu wese. Ibyo nanone tubibona no mu mateka, kubemera amateka y'abemera, iteka imbabazi ziba zihari. Icyangombwa ni ukugira izo ngufu zo kubasha no kubwira umwana wawe, ntabwo kumubwira ngo mwana wanjye icyo gihe cyarageze sinamenya uko bigenze nkora ibidakorwa, ukamusaba imbabazi, niyo fondasiyo nzima uba utangiye kumuha. Kumuganiriza, ariko yimba warabikoze yatangira kukubwira ukamushiha, ukamubuza no kugira nibyo azimagina, azakomeza kubone nk'icyo gikoko cyangwa nk'icyo kintu navuga kitari umuntu. Ariko nutangira kugaragaza ayo marangamutima, kugaragaza yuko wicuza ibyabaye, yuko wasaba imbabazi, kandi ibintu byagiye bigaragara abantu barazisabye baranazihabwa, na wa mwana wawe wabyaye ntabwo azasenyuka, azababara, kubera ko nyine urumva no murage utoroshye, ariko kandi ntabwo nugira ubwo butwari bizatuma yiyubaka, abone n'abandi bantu, nabwo abone n'ubwo butwari wagize kwanza bwo gushaka kwemera ibyabaye no kubisabira imbabazi. Aho rero ni ikintu gikomeye cyane ku rubyiruko, kugira ngo tubahe icyo dufite, nuko natwe ubwacu tubanza kugira ubwo bumuntu, abatabufite bagafashwa, hanyuma bakazanaha bakaraga abana babo umurage mwiza, umurage w'urukundo, umurage wo kubana n'abandi neza. Tuvuze ku bijyanye rero n'ihungabana, nabonaga imibare hano, ubushakashatsi bwakozwe muri 2018 bwagaragazaga ko ihungabana rihagaze mu baturage muri rusange, ariko by'umwihariko ku bacitse ku icumu rya jenoside. Nkibaza uyu munsi hashize imyaka 6 bukozwe, sinzi ntari bundi bwaje nyuma, ariko se nyuma y'imyaka 30 ihungabana riracyagaragara, cyane cyane muri iki gihe tuba tugiye kwibuka. No mu gihe twibuka bihagaze bite nk'umushakashatsi, nk'umuntu w'inzobere mu bijyanye n'ubumenyamuntu, mubona bimeze bite uyu munsi?
abantu bariyubatse nk'uko navugaga, tugenda tunagaragaza nyine ubwo budaheranwa, tugenda dushaka icyadufasha gukomeza kubwubaka mu muryango nyarwanda, ariko kandi jenoside nanone ikatwibutsa ko ari jenoside, ikadukurikirana. Ni nacyo gituma iryo hungabana, ako gahinda gakabije, abo bana usigaye ubona bavutse muri icyo gihe, hasigaye hari abana biyahura benshi muri iki gihe, ariko wareba neza ugasanga hari n'intandaro ituruka kure kuri ibyo bikomere abantu bafite bitandukanye. Iyi mibare rero berekana, n'ubu ngubu hari ubundi bushakashatsi bwakozwe twakoranye n'indi miryango itandukanye, bugenda bugaragaza ya mibare, usanga iteka koko abarokotse jenoside mu bice bitandukanye ihungabana ari hagati iteka ya 30%. Agahinda gakabije ugasanga nanone kari hejuru ya 30%, ndetse rimwe na rimwe bigaherekezanya ibyo bintu, agahinda, ihungabana, umuhangayiko udashira. Mbese ibyo biterwa n'iki? Biragaruka rero, hari intambara nyinshi twarwanye, turazitsinda, ariko hari n'izindi ntambara ziba zitoroshye, ziganisha yuko ndiyubaka mu mitekerereze, ndiyubaka mu bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe, ariko nshobora no gusenywa n'ibindi, nshobora no gusenywa n'ubukene bukabije. Ntabwo byaba byumvikana kugeza nk'iki gihe uwarokotse jenoside atari yagira inzu yo kubamo. Icyo cyonyine cyansubiza hahandi, ntafite ibyo kurya, ntafite aho nshingiye, ntafite mituweli yo kwivuza. Ibyo byakurangiza, kubura aho umeze gutyo, ibyo byonyine byagushyira ahantu habi. Ni ukuvuga rero, hari ibindi bintu, hari izindi fagiteri zishamikiyeho zijyanye n'ibyo byose. Urundi rugero umuntu yatanga, nariyubatse ngejeje aha, ariko umuntu nyuma y'imyaka 30 wakoze jenoside aragarutse, ariko agarutse akiri wa wundi wo muri 94 n'ibyo yakoraga, atari umuntu. Arankomeretse, aravuga amagambo mabi, n'incaho arahigima, arampurwa amenyo. Ibyo byonyine nabyo byansubiza habi hashoboka. Hari muri iki gihe ibindi navuga bijyanye, ikintu cyatugejeje aha mu kwiyubaka harimo gufatanya, harimo kutareka umuntu ngo abe wenyine. Tuzi hari abari inshike, hari ababaye inshike, ubu babise, hari terime bakoresha, ntacyo bitwaye, ubundi inshike ni ijambo ry'ikinyarwanda ryari ririho. Kumva nsigaye jyenyine ntabwo bivuze ko ngomba kuba jyenyine. Mfite umuryango nyarwanda, mfite leta, mfite abaturanyi, mfite n'imiryango yindi yo hanze, ituruka hanze. Abo bose, iyo uwo muntu yasigaye wenyine akabona abantu bamuha akaboko bakamuzamura, arazamuka. Ariko iyo yasigaye wenyine akaguma akaba wenyine, nk'ibi bibazanye bakora bijyanye no kuremera umuntu, ni ikintu gikomeye. Abantu bakishyira hamwe bagashaka inkunga bashyira wa muntu w'umukene cyangwa wa muntu uba wenyine. Ni ikintu cyiza cyo kuvuga ngo ntabwo uri wenyine, turi kumwe. Rero ikintu gituma abantu bakomera nkomezwa n'abandi. Abanyarwanda bakunda kubivuga, ntabwo ndiho kubera jyewe,
mbaho kubera abandi, mberaho abandi nabo bakamberaho. Aho rero nicyo gituma iyi si yacu noneho nuko natwe abanyarwanda tumeze, urabona ko nubwo tubivuga nubwo tugira ariko abantu babaye banyamwigendaho. Ndireba ndebe abavandimwe banjye, ndebe abana banjye, ariko nyuma y'abana banjye biragorana nubwo tubigerageza. Aho rero niho twagombye gushyira ingufu, tukagaruka ku bakurambere bacu, tukagaruka kuri Gihanga wahanze u Rwanda wavugaga ati nta n'ingumba yaba nyimba jyewe mbyara undi nawe agomba kubona umwana, niyo yaba iyo Mana itarayamuhaye twebwe tuzabamuha. Niba ashonje ntashobora gusonza nanjye mpari. Ibyo rero nibyo urebye birimo kugenda jyewe mbona bikendera, nubwo turabivuga gusa mu magambo ariko mu bikorwa ntabwo bigaragara cyane. Nituba rero banyamwigendaho niho uzasanga iryo hungabana ryiyongera, ibyo byose ibyo bibazo abantu benshi bajya kwiyahura burya baba babivuze ariko abantu ntibabumve. Turebe rero ukuntu ku mpande zacu, abo tubana, abo duturanye, tujye tureba dufatanye, hanyuma tugendere hamwe. Dusoza muri rusange twitware gute mu gihe tugiye kwinjira mu cyunamo? Nahoze ntekereza abantu iki cyumweru iyo kigiye kuza batangira kumva batameze neza, nubwo yaba ameze neza mu buzima busanzwe, afite iryo cumbi, afite icyo kurya, afite abamukikije, ariko buri gihe iki cyumweru kigatangira kumuvuna kuko agiye kwinjira mu cyumweru cyo kwibuka. Hari uburyo umuntu ashobora gufashwa ku buryo yinjira mu cyunamo akomeye kuko agashobora kwibuka adasenyutse? Uburyo ndibaza ko twarabutangiye mu mpande zitandukanye, cyane cyane duha umwanya ubudaheranwa, duha umwanya ubuzima, dutekereza ubuzima. Ubwo buryo rero buraho ni ukureba, nubanza aricyo nari mperejeho. Uburyo bwa mbere ni ukurwanya ihungabana. Ihungabana rero rishyira abantu mu bwigunge. Ni uburyo tubonye bwo kugira ngo twegere abo dukunda, tujye hamwe, dushake impamvu zose zishoboka zituma tujya hamwe, atari ugutegereza ya matariki yacu. Bavuga bati Rwamagana ni ku itariki ya 16, Mukarange ni ku itariki ni Kigali. Oya, ahubwo ni umwanya wo kugira ngo tujye hamwe, tuganire ku mateka yacu, ariko kandi navuga twizihiza ko twatsinze urupfu. Icyo ni ikintu gikomeye, kuko nugaruka ko harimo abatari barutsinda neza, abo nibo tugomba kuba hafi. Ariko biragaragara ko abenshi, iyo urebye ubundi umuntu baravuga bati mba umuntu ngira ibyishimo kubera ko ngewe muri jye numva ameze neza, numva mfite umunezero muri jyewe. Ariko mba umuntu nanone muzima kubera ko mbana n'abandi, nkabana n'abandi neza. Mba umuntu muzima kubera ko nkora akazi nkagakora neza, nkagira ingufu zo guteza umuryango wanjye imbere no guteza igihugu imbere. Ibyo nibyo tugomba gushyiraho ingufu, navuga gucelebratinga yuko twatsinze urupfu kubera ko turi mu buzima. Aho rero n'abandi bose bashobora kuba bagifite intege nke kandi barahari, turabazi nibyo navugaga, ntitubareke, ntitubacire urubanza. Ababi babaho igihe cyose, kimwe nuko abeza babaho igihe cyose. Abo babi rero nta mwanya bagombye kugira, kuko nanone icyiza cyatsinze ikibi. Kuko nta jenoside justement yari yaje kugira ngo irangize icyiza gihabwa intebe.
iyo ntebe rero nticyayibonye kubera ko habaye abeza benshi batari mu banyarwanda gusa ariko abeza baturutse imihanda yose. Ni ukuvuga rero icyo nicyo cyiza tugomba gucelebratinga, tugomba gushyiraho ingufu no muri ibi bihe. Umuntu ntatinde, uwihungabana turabizi arahari ariko naboneka tuzamufasha, ariko dukomeze dushakire hamwe ibintu bidushyira hamwe bituma tuba kumwe, tugafatanya, tugashyigikirana, tugakomeza kugenda tujya imbere, kuko n'ubundi gihe twagishubije kongera kugenda, kigende rero kitwubaka icyo gihe cyose. Murakoze cyane. Turamushimiye cyane Dr. Eugene Rutembesa, ni umwarimu muri Kaminuza y'u Rwanda, akaba kandi impuguke mu bijyanye n'imiterere n'imyitwarire bya muntu. Akaba asoreje ku nama nziza atubwira ati twibuke mu muryango dufashanya, dufatana urunana, twibuke tutisenya ahubwo twiyubaka. Ubwo rero ngira ngo twese mu muryango, kuko kwibuka bihera mu miryango iwacu, ariko tukibuka mu rwego rw'umudugudu, tukibuka se mu rwego rw'umurenge, rw'akarere, abantu bakibuka nyine aho baturuka, aho bakomoka, ariko mu muryango twibuke dufasha abacu kugira ngo tubafashe kwibuka bakomeye, bazirikana ko imbere naho ari heza. Turamushimiye cyane, twizera ko inama nziza tugiriye zidufasha by'umwihariko muri iki gihe twibuka. Turabakomeje rero mwe mwese mwibuka, kandi mukaba mushengurwa nyine n'ibyabaye, ibyababayeho, ibyabaye ku miryango, ni ibya buri munyarwanda wese, ndetse mwabonye ko n'abanyamahanga badufasha, badufata mu mugongo mu kwibuka nyine jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda 1994. Mukomeze rero gukomera.